kuri Twitter BTN TV Rwanda. Cyo gatara tureka tuze kwitsa ku isoko kugura n'igurisha ry'abakinyi mu Rwanda. Igura n'igurishwa sorry. Bihagaze gute hagati ya Rayon Sports n'abakinyi barimo Shimimana Ismail Picu na mugenzi we Abedi Bigirimana. Yego. Ndavuga ni Rayon Sports yagoranya cyangwa n'abakinyi ubwabo. Ndavuga ni se biramutse bibaye ngombwa ko uruhande ruhuza impande zombi ruvamo entrepreneur na ngo intermediaire. Byagenda gute? Ndongera navuga nti ese amahirwe asigaye arangana gute kugira ngo Joachim Ojera na Eritier Vumba gwe mwambaro wa Rayon Sports. Ndandika nti nandi makipe etc etc. Sibyo? Ge dossier ukimeze. Kese ya Rayon Sports na Picu ndetse na Abedi. Iteye itya. Rayon Sports yegereye abakinnyi babiri inshuti maga urumva iravuga iti rero tubakeneye serivisi imeze itya yego turashaka ko mudukinira imyaka ibiri urumva baravuga ati nta kibazo twaza imyaka ibiri ati twaza nta kibazo urumva abantu babyumve neza ibintu ngiye kubabwira ejo ikintu najya nitereza na operasiyo ubundi operasiyo nagiye mu kabuka kabaye uwitwa Bedna Pchuroga rero muze icyarimwe kuri ofisi za leta ari babiri muze mwese kubana n'abantu aba Kicukiro Kicukiro bajya ku biro bya Rayon Sports baganira n'ikipe barabwa ati se muri fuzi iki kugira ngo dukinire seze ebyiri urumva icyo gihe uruvumba rero aramuvugisha bataravugisha ba Ojera babatereka kandi dukemura ikibazo cya Mediane kwanza kuko tugiye Champions League Confederation kandi Mediane mundi ni ituma batsinda kugira ngo kwizera Piero baramwibuka baramwibuka uwitwa Bigirimana Bedi na Picu baje bumvikanye ko bagomba kubanza kuvugisha manager wabo mbere yuko bagera kuri ofisi za Rayon baramuhamagara ati rero twebwe ntabwo twakivugira manager wacu agize gute ahari ahari manager baraje rero barabwiye ati se Rayon mwebwe muhagaze mute muratanga ngaha rero avuga iti rwose kuko kuri bavugaga nyine kwa gundi ritaje kugira bati hari 25 kuri buri muntu ndo mutazemeye buri muntu 25 imyaka ibiri n'umushahara wa miliyoni 200 buri mukinyi cyabiri cy'idolari aravuga ati niba muyashaka ubu ngubu tuvugana ku mafaranga bayafata umushahara uryoshye cyane emilio desa ku kwezi tukabari kiritema ya miliyoni 25 buri mukinyi zifatika ngizi zirahari arabwira ati mu masegonda 20 murambwira murashaka avunje cyangwa ari amadolari bari nka mu mama wacu yabwiye umuntu ati genda rubwire kanaka 70 by'idolari ntiwatinye papa ararafite amafaranga twebwe tuba turi aho tuwaya wawe nabonye umukobwa w'imodoka agendamo arumwana w'imyaka 20 n'ingahe arabwira ati aya mayivosi ni utuma gusuze bedera Picu na Abedi rero babwira Jean Fidèle bati rero Jean Fidèle papa yake aya mafaranga reka tujye kuvugana na manager bahamagara manager niwe yitwa Aruno Aruno ndamuzi bareyo umuntu wita Aruno niwe uri gutuma Picu na Abedi batabakinira mumugendere kure rwose baramuhamagara baravuga ati rero nta kibazo twabyumvishe ari gutanga ariko reka twebwe duhita tuneshana kuri buri mukinyi urumva ngo Rayon muri plan zayo iyo rero bamaze ko Picu na Abedi bagomba kuba bahagaze miliyoni 70 nako 50 bo baza bavuga ati twe tugomba kuba duhagaze 70 leta yarabwiye ati se ko mwebwe ngenda mbahaye salaire itubutse kandi koko igihumbi na 200 cy'idolari muzamura abakinnyi bahenze muri Rayon
nimushaka ndabashakira ninzu mfite amazu menshi amahoteli mujye mwiberamo nta kintu uzabishyuza munyenyereza byiri mu musaruro muzabura amafaranga akoze dirwe arabwira ati giye amafaranga ngiye kubaha niba mudafite mufite imyenyereza ukodesha ndabashyira mu mazu yanjye meza cyane ntago muzagira depense rwose zatona hato taramo bati rero umugabo katuvugane n'umwaja wacu tuzagaruka ejo witwa runongo yarakonkobotse arabwira ati se bari kubahanga ati bafite 25 ku meza ziri direkaga twese turagiye arabwira ati muri kimwe mwemwe kwimara abaturage ati ndo nazakora ishyano arundo ndamuzi reka je arundo tino amutara mwa ndi arundo simuzi mwandu kwa sanzari ya kwanuzi kwa mwati reka wa mutara mufite ubwatsi ni inshuti magara Aruna rero operation na ikutira cyaje cyaje umbwira ngo uje mu ncamake. Nase mvuga ati ibintu bya picture na bindi ngo bakuvuka kuri office yari nge bifite neza. Nimenye byari. Byari byo. Wibaze ko navuye hariya ngatambika nkaca hano hasi none cyane gishanga cy'umuse ko gitwaza. Nkambuka inkuru neza nayifatishije ngeze ahantu bisa hano hano no kaminuza ya Tibiri. Hari cyapa cya bus. Hariya nibwo umuntu yese ngo mfirima yagiye ama story yose arambwira ati ni gutse bimeze. Kare no muri office. Modoka namwombitse namwombitse ravuga ngira ngushaka gutaha none n'ibyo yigize urayima cyangwa tubivunje mu mafaranga eh abawe arambira arambira ati arambira ati rero niba ariyo ifite 25 ku meza ifite nayandi yazane nayo niba itanga 25 umvuko none uzakora iba ati niba itanga 25 surplus ifite nando gifite ubwatsi ahubwo rero nese mushara akaganga eh mushara nta kibazo aruna yaje inkwa nkubo turavuga ati buri mukinyi ni miliyoni 40 aruna dote vuga ko ni 40 ubo bari kwa katara bak 35 bo bas 35 reka bakubita 25 reka vuga iti twebwe nago twayarenza ataraye wa ataraye mu byihorere kandi irabakeneye nabo ku mitima yabo barayikeneye ahubwo manager wabo ntabwo azi what's going on n'ubu ngo pishu na bed nta nimero ya pishu ningira nta nimero ya bed ingira inshuti yabo iba ari hafi niyo mugira ngo ngemba mvuga ibintu ntazi ni bakinye manager wabo yandikire Jean Fidel avuga ati president ndashaka ko duhura ngiye ukamaya amafaranga miliyoni 25 natayamuha mu minota 20 ndete nsezeri game rwose ndete menya ko byanze ndete menya ko nyirwo byanze byanze ariko manager yemara abangamira bakiri manager araza aravuga ati rayoni rero 40 baravuga ati we dukinisha wowe uzaje mu kibuga ashaka tunesha hano twe dufite 25 kandi zo dufite turamuha miliyoni 1.2 n'ishari tayari ariko nayo itarakara atavuga ati mwe dukinisha mwebwe ntago mwe gututera umwanya niyo muta yafata mu bireke nuvuga ngo igisiga kuba picu na bed bakinira Rayon Sport nuko umukinyi we kugitiki cyangwa se bukora ibabiri bakongera bakabwira Jean Fidel president wayo ko noneho bo biyizi ukwabo manager batakimukeneye ko aza muri iyo deal kandi manager nyine no wabazanye rega no wabazanye bo ubwabo ndabarabuye bamwiyandikiye bati president que du on a confirmé que nous les deux médiateurs burundais on a accepté 25 miliyo waduhaye direct ziduhe turazisha umuntu nambwira nti uri shuwa arambwira ati amasegonda 20 bakicaye aho nubwo ita tu urumva ikintu kirimo nuvuga ngo deal ya pichu na bedi yishwe iri kwicwa na manager ushaka umurengera muri reyo kubera ko reyo yamweretse ko ifite ubwatsi buri ku meza Nakuya ni eshanu zira eshanu tanu zira mushara miliyoni 200 uwitwa runo simuzi uwitwa runo rwose tutaza gupfa ubusa simuzi kandi muzi nyine we ngiye napfa ubusa nawe ngo wenda ze kumamagara ngo urabona nanga iki niki we aruno niba ukeneye ko Rayon Sport ntabwo irivuye ku izima rya miliyoni 25 ngende uzifate niba ari ninjye urujya ujye kuri Avenisenk ariko nta nikiriho uri burenzeho Rayon Sport bakimara kubona ko bigoranye baje kuri bita majariwa wa mutaramu umeze nko ujya kumenya nka miti unyanya nka kongoma n'ikindi Burundi ino wakinye gatandatu yeje ubundi na Libya yicaje yicaje ku picu ndamuzi
Uri ya bamu jezara waga tizo venisenke no waga tizo ndazachira. Wala mga tirizi retiri hengo tugwereze. Niye jie kuzano. Nimi jira kuwakabili serishu wita majari wa talasini. Urumva? Bika jira kuwakabili pishu na abedi batare mena wakunya neshamu. Nangu hagati ya pishu na abedi na majari ubge. Kuko amari wamu gati no nese majari wale kuichajumache shubundi yoroshi. Kanda bedi ya chiji. Majari wale mchipe yu mga Burundi. Majari wana agora na harabura lizi rita kujira wamu gati ubge aze. Kuli makunya neshamu imge na magana wili. Azi nyaru jenja teru mpiru. Nukongo kwa gaunda ya pichu na bedi mezi. Uzumurundu uwe murundu haiza ni milioni. We, zibaringa minongi ngu nesha mzahari. Nunu, zizi ya adu kunonga mezi. Majari wa nishaka. Majari wa naaze pichu na bedi wa bariki. Biri kwa teshumutu. Kade tadi ya vuzengu. Amun wazoe majari wa na kevi. Wawari katujo kubajawo. No, neho, ndamu gane kose. Munu wanji. Gaunda ya rufumbu na ojira yimizewi. Ati, no, neho. Aramu gati ndikuwa mutachana. Ati kaino mushaka wa mkulu menshi. Aramga terekambigwe mngishambuli mge. Ati yawa ojera. Yawa ruvumbu pishu na abe. Dabu vane. Guchinare yubili kuri. Guchinare yubili. Ya mga ngu awa vane. Na mga nese. Kuri kutu pishu na abe du tibisoje. Uwitu kwa ojera. Na ruvumbu imezebit. Aramga terekorona awa. Unyobji. Aramga tabu vane. Ndabwa sabahi bane. Haturuvumbu na wajira na kicu na bed. Atabwo gukinira rero biri kure. Atwe ngo ngubu umuntu turiho dufocusinga ni majariwa. Naze neri zireta adusinyire birangire. Abo se nabanyamahanga kandi. Eh. Aravuga ati abo bane basigaye majariwa nabona neri zireta. Nayizana ngazaza ku wambere. Majariwa ngo ni gutangaza ndi kipisi none kiraye kama tarara. Tuziyo ndakubeshye. Shuti yanjye ase mvuga amazina na Olivier witwa Olivier. Bwira Picu acero hinga nyuma agenda avuga na Jean Fidel 25 za zidarani. Cyangwa se. Je bikubwiriye hanga. Mugenzi we mu Burundi giye kuza ahita zifata. Majari wazifata kwa kabiri araza. No Picu azaba sigaranye busiyo imwe. Yo gusubira muri Kivu nago ambwira ati fata 10. Kuri tanki ya. Kuri tanki ya fata 10. Olivier mbabarira. Ahubwo barizi. Niba uri shuti ya Picu. Umubwire ngo witwa Mukude. Nungu yakoze operasiyo. Abedi. Aravuga ko Picu na Abedi niba mushaka gukina mu Rwanda mugakina mwishimye mugakina amashoro ya Afrika muryoshye. Mugende muri reyo mufata miliyoni. Mureke ibintu bya Arno wanyu wabazanye kuko ntagari we ubahetse. Mupira ni mana wubihereye. Niba koko reyira bakeneye. Mugende muvugana na president wari mubwire ngo byanyu twabyemeye Arno naje ku ruhande. Amafaranga arahari. Icyo muzakina cyose muzakibona. Nimba urashaka ni imodoka barazibaha. Azo zirahari. Nimba urangiza kontra muzazisubize. Ngiyo kwa gahunda ya Rayon Sports na Picu na Abedi meze. Abedi niwe muzima. Ndetse na Ruvumbu ndetse na Ojera. Yugure majari wo bahita bashyiraho zindi bashya. Inshuti za Ojera rero ndetse n'uwo bita Ruvumbu Eritsiye Nzinga. Ereyo ibyo muri kuyica ntabwo ibitanga. Nta nibyizabaha. Nimukomeza kwizigiza ngo wena ngo mwakoze iki nakazi kanyu. Undi si yona kuzagize ngo amahirwe yanyuma hari kuri Picu na Abedi bo bakuyemo Arno hagati yabo bagasubira mu maso rita di nkuko bivuganiye bwa mbere bakamubwira ati twaje noneho twemeye Arno mushyire ku ruhande Serido barazirana ubwo ikibazo gihari ni manager ikibazo ni manager udafite situation ufite barike hano mu Rwanda Arno rwose si byo ngayo ngo Arno sungo yafukatiye amafaranga kwiye shuti ya Arno. Urumva? Singuye se Arno. Arno nguye. Arno za. Za kuribara. Ubu rwose. Uwo bita Arno kabisa. Ko zibara rwose. Arno aka kurya muzingaye. Nyamara zinoti ni agari nyinshi na agari nyina zifata. Arno. Ashaka kwishyira ibibanza nka bivende rwose Kigali. Kipe.
Urumva ubwo rero ni gutyo gando zifashe muri rayon niko ko ibintu bimeze muri rayon ubwo ibindi kwa muhire n'ahandi hose ubwo ngo bizagenda biza gake gake telefone ko ziwanyisha bigeze reka baba we operasiyo ziba nyinshi rwose ingiyo irampitana hanyuma n'amakipe kwagaze ku isoko.